matora y'umukuru w'igihugu ndetse n'amatora ya perezida wa Repubulika y'u Rwanda byifashe biteka tubanze turebe umwihariko wa matora y'abadepite ubizaba bimeze bitubundi kugira ngo umuntu asobanukirwe kuva ku itariki ya 14 kugera kuri 16 nyakanga yo tuze nyakanga ni mu kwezi kwa 7 14 kugera kuri 16 muri uyu mwaka wa 2024 abanyarwanda basaga miliyoni 9 n'ibihumbi 500 nibo bari kuri lisiti y'itora bafite kuva ku myaka 18 kuzamura bon kuri liste ho wenda hazamo precision nyinshi kubera kugomba ku wara making the sure ko uri kuri lisiti y'itora ariko ubundi abo banyarwanda barengeje imyaka 18 they are supposed to be in the right position to vote bazitabira amatora ya perezida wa Repubulika ndetse n'ay'abadepite komisiyo y'igihugu y'amatora ikaba igaragaza ko abantu bagera kuri miliyoni 2 aribo bazaba batoye bwa mbere baba bazaba batoye aribo bwa mbere batoye kubera ko niba tuvuze ngo bujuje imyaka yo gutora mbere ntago bari bemerewe gutora abandi rero miliyoni zigera kuri 7 baba basanzwe bafite uburenganzira bwo gutora ariko aba miliyoni 2 bazaba biyongereye mu mubare w'abatora kuri inshuro amatora azakorerwa kuri site z'itora site zaba zingana n'ibihumbi 2,441 zifite ibyumba by'itora bigera ku 17,400 mu gihugu hose bikaba biteganyijwe ko icyumba cy'itora byibuze kitazarenza nibura abantu 500 bazagitoreramo ubwo urumva ni muri iyo minsi 2, 14, 15 na 16 bazo ko 16 ushobora gusanga turi buze kubirebaho neza ukuntu bizaba bimeze NEC rero cyangwa se National Election Commission yatangaje ko imyiteguro y'amatora y'umukuru w'igihugu n'iy'abadepite irimbanyije ndetse igaragaza bimwe mu bintu byihariye bizaranga aya matora ibyo rero ni ibihe ibintu bizaranga aya matora hari mu kiganiro iyi komisiyo yagiranye n'abanyamakuru cyagarutse ku myiteguro y'amatora hagaragazwamo ibyamaze gukorwa birimo gukorwa ndetse n'ibizakorwa bitegerejwe mu minsi iri imbere muri iki kiganiro perezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora Oda Gasinzigo yavuze ko aya matora yihariye kuko aribwo bwa mbere mu Rwanda hazaba habaye amatora y'umukuru w'igihugu akabera rimwe n'abadepite kubera iyi mpamvu mu gihe mu cyumba cy'itora hajyaga haba harimo isanduku imwe y'itora hari kuri iyi nshuro icyumba cy'itora kizaba kirimo amasanduku y'itora abiri kandi adasa birumvikana ngo nyine ni isanduku irebana n'amatora y'abadepite hakaza n'indi sanduku yo gutora umukuru w'igihugu perezida rero wa komisiyo y'igihugu y'amatora akaba avuga ko isanduku izashyirwamo impapuro zizaba zatoreweho perezida izaba ifite umwihariko w'ibara ry'umweru mu byumve neza izaba isa n'umweru ndetse ifite n'umupfundikizo w'umweru isanduku izaba ari umweru umupfundikizo w'umweru warangiza ugatoramo umukuru w'igihugu iy'abadepite yo izaba isa ukundi isanduku izashyirwamo impapuro zitorerwaho abadepite yo ifite ibara ry'umweru ariko ikiranga ko ikiyitandukanya n'iya perezida yo ifite umupfundikizo w'umukara urumva nujya ko rero ku mupfundikizo w'umukara kandi ubwo nyine urumviye mugiye gutora usesekamo hejuru kuri uwo mupfundikizo niho binyura urumva ubwo aho uzasanga hari ari umukara n'abadepite yego ni mu bantu umweru twa zaba ari nabantu bazaba ba directing buryo bikorwamo no ku mapuro rero zitora abantu bafite amatsiko niko bizaba bimeze urupapuro ruzatorerwa perezida wa Repubulika rufite ibara ry'umweru imbere n'inyuma uzaba rufite ibara ry'umweru hombi ku mpande zombi naho uruzatorerwa abadepite rukagira ibara ry'umweru imbere ndetse n'irya kaki inyuma ntabwo ari umukara noneho irya kaki inyuma ni ukuvuga ngo agapapuro uzaba ubona munsi ni ukuvuga ufashe nk'iyi telefone ukavuga ati hano ni umweru ariko hano ni kaki ni kaki urumva ibyo rero bikazatuma nyine umuntu ajya mu cyumba cy'itora yiteguye gutora bitamutinza ngo ajye mu rujijo abaze indorerezi n'abandi bantu ba volunteers baba bari aho ngaho mu facilitating amatora nabonye bazaba baniyongere nabo
kuko ngo mu cyumba cy'itora hateganyijwe ko mu busanga habaga harimo bane ariko ngo biyongereza bari batanu yego nabo bakorera rushake rero nawo biyongereye usanzwe mu cyumba kimwe babaga bari mari bane bitse ko biyongereye wende umuntu umwe komisiyo y'igihugu y'amatora nanone yagaragaje ko guhera ku itariki ya 17 ubwo ni nyuma y'amatora kugera ku ya 30 izabirimo kwakira kandidatire donc ni imbere y'amatora sorry 17 z'ukwa gatana pana z'ukwa karindwi ko twabonye ko amatora azatangira kuri 14 kugera kuri 16 nyakanga mu kwezi kwa karindwi ariko kuva kuri 17 daheri ni ku munsi wejo kugera ku itariki ya 30 Gicurasi nibwo hazaba ari kwakirwa kandidatire z'abifuza kwiyamamaza kuba perezida wa Repubulika cyangwa se abashaka kujya mu nteko ishinga amategeko bashaka kujya mu nteko ishinga amategeko ubwo hari inshingano z'amashyaka ya politike akorera mu Rwanda ubwo bazatanga babo bafite ukuntu basanzwe babikora ndetse abandi basiyamamaza mu buryo bwo kwiyamamaza nk'abigenga nabo bararebwa n'aya matariki guturuka ejo ku itariki ya 16 kugera kuri 30 z'uku kwezi kwa gatanu nyuma ya 30 ubwo abakandida tuzaba tubazi mu kwezi kwa gatandatu bizaba ari ibikorwa nyine bikomeje byo kwiyamamaza kugera igihe amatora azabera ni mu gihe rero abifuza kuba abakandida bigenga kuri uyu mwanya kuri iyi myanya bari bamaze hafi ukwezi bari mu turere hirya no hino bashaka imikono y'abantu 600 bagomba kubashyigikira muri kandidatire zabo abantu 600 ndabizi ko abantu bari kubashakisha ubwo bafite gahunda wowe warababonye usigaje nkabanga ahubwo kayiboneye nahaye ijwi ryanjye umeze bite nta kibazo ubwo ni uwo muhamagaro wo kujya muri politike nunza nzabamenyesha mbabwiye ni munsi nyine niba mwarambonye mu icyo cyizere niba mwarakimbonyemo mbaye mbashimiye ariko ubwo bizagombera ko nanjye uwo muhamagaro mwiyumvamo kuko biyana umwana byane by'abantu hari umuntu nize kubona kera tukiri muri secondaire hari umwana wize kujya kwiyamamaza kuri headboy arangije nyine abana bitewe n'ukuntu bari bamukigikiye arangije ntibamutora finali bageze ku nyine mu gihe cy'itora ntibamutora arangije atubwira ngo nababonye ngo muzi kumanikira umuntu rwego yagejeje mu karukura nari tazaba gutyo rero uzabanze ive mu muhamagaro bibaye umuhamagaro icyo gihe byabaho byose ntago navuga ngo mwaranyoheje ngo mwageze oya ibyo n'ubundi ntago byaba ari ubu ntago ari ubunyamwuga ntago uba uri umupolitisiye wa nyawe ubundi ugomba kwiyumvamo umuhamagaro ukavuga uti intumbero yanjye ni iyihe natanguwe musanzu se mu buyobozi bw'igihugu cyangwa se muri politiki y'igihugu natangamo izihe mpinduka zikenewe natugira mu ruhare ibyo rero iyo bitabaye atari ibintu wiyumvamo uri kuvuga ati hari abantu nzi neza yuko bavuga bati uzi ko uba depite baguha imodoka uzi ko uba depite baguhemba amafaranga yanaya uzi ko ari we bagezaho uri mu bantu bagezwaho itegeko mbere y'uko ryemezwa urumva ibyo bintu byose ukumva ni ibyubahiro imbaraga ni ibyubahiro bikunda no kugendana na influence n'ibice byose ugasanga ni by'abantu birukanye ugasanga ni by'abantu birukanye n'abantu usanga no mu mirimo yabo wenda bitewe wenda n'ahantu baba n'umuryango wabarizwamo n'ibice byose ugasanga hari nk'ibintu akora kugira ngo atari bitagamije gufasha cyangwa se bitari mu nyungu zabo uhagarariye ahubwo ari kugira ngo wigaragaze neza yego mu bantu runaka bafite ijambo rindi rikuru urumva kugira ngo nawe wenda bazagushyire ku kariste k'abahagarariye abantu iryo shyaka muri parloma cyangwa se ahandi hariho hose ibyo ni ibintu biba bigaragara ukabona intumbero z'umuntu mu by'ukuri ntabwo ari ugukora good changes ahubwo it's only to obtain a seat in the parliament ibyo rero tujye tubirebaho natwe tukagenda ari umusanzu ugiye gutanga what do I want urumva n'abandi bahitamo abo ngabo niyo bashishikajwe mbere na mbere no kubaka igihugu ariyo ntego ya mbere icyo ngicyo ntago cyakabaye ari motive ntago yaba ariyo that's not even a calling you cannot call it ngo umuhamagaro cyangwa se ngo iyo umuntu yahamagara avuga ati
nubwo bwose reba nk'abantu igihugu kibuhorwa nago leta yari ifite ubushobozi bwo guhemba abakozi ba leta kandi abantu bako nibwo hari nakazi gakomeye cyane kuri structuringa the whole system of a country kubanza guhihumura abaturage babo yego mbere na mbere kubanza gukemura ibibazo byari bihari by'umutekano n'ubundi kugira ngo stabilize igihugu yego guha umurongo ubutegetsi bw'igihugu guhumuriza abantu yemwe none no gutangira kubafasha kwiyubaka financially nibintu iyo abategetsi bakuru cyangwa se na president wa republika yari kubivuga ngo aho twavuye abazibyo ari kuvuga kuko na undi muntu ari we wese wa rezo na itabyumva ukuntu guverinoma sho kuba yarabayeho badahembwa amafaranga afatika ari nk'ibintu byo gukorera bushake igihugu cyatangiye kubona inkunga z'amahanga gitangira kwiyubaka nacyo kiravuga kiti turebe gake abo nibo bavuga ngo they had a calling niba atari na calling wenda y'iki byose ariko at least we can agree on the fact that those people were committed to take Rwanda from somewhere to another level of living standards urumva kandi they achieved it ibyo ni ibintu rero bigaragaza neza yuko ubu ngubu mu gihe turimo abantu bajyaga bakunda kuvuga kantu ngo kamatunda ikombere matunda ikombere so people are considering that they are in a harvest time yego they are reaping urumva so gushishikazwa no gusarura gusa nta musanzu urimo gutanga utari no gushyiramo n'agafumbire byibuze n'izo mbuto zikomeze zigire ibyo byo byaba bimaze iki reka tusoze tubabwira yuko komisiyo y'amatora n'ubundi igaragaza ko hari abantu munani bigenga bifuje kuba bakandida ku mwanya wa perezida wa repubulika hari abandi 41 bifuje kuba bakandida bigenga ku mwanya w'ubudepite cyakora muri abo ngabo uko ari 49 urumva harimo babiri bagaruye impapuro bari barahawe batagiye kuzisinyisha mu turere ni ukuvuga ngo harimo abantu bisa naho byayobeye nyine urumva ese siko bimeze